Igitabo Itangiriro, igice cya 22. Imana igerageza Aburahamu, imutegeka kuyitambira Isaka. Hanyuma y'ibyo, Imana igerageza Aburahamu, iramuhamagara iti, Aburahamu aritaba ati karame. Iramubwira iti, jyana umwana wawe w'ikinege ukunda Isaka, ujye mu gihugu cy'i Moriya umutambire yo ku musozi ndi bukubwire, abe igitambo cyoswa. Aburahamu azinduka kare kare, ashyira amatandiko ku ndogobe ye, ajyana n'abagaragu be babiri na Isaka umwana we. Yasa inkwi zo kosa igitambo, arahaguruka ajya ahantu Imana yamubwiye. Ku munsi wa gatatu, Aburahamu arambura amaso, yitegereza aho hantu hari kure. Aburahamu abwira abo bagaragu be ati, musigarane hano indogobe, njye n'uyu muhungu tujye hirya hariya dusenge tubagarukeho. Aburahamu yenda za nkwi zo kosa igitambo, azikorera Isaka umuhungu we, ajyana n'umuriro n'umushyo, bombi barajyana. Isaka ahamagara se Aburahamu ati, Data. Aramwitaba ati, ndakwitaba mwana wanjye. Aramusubiza ati, dore umuriro n'inkwi ngibi, ariko umwana w'intama uri he w'igitambo cyoswa? Aburahamu aramusubiza ati, mwana wanjye, Imana iri bwibonere umwana w'intama w'igitambo cyoswa. Nuko bombi barajyana, bagera ahantu Imana yamubwiye. Aburahamu yubakayo igicaniro, yararikaho inkwi, aboha Isaka umuhungu we, amurambika kuri icyo gicaniro hejuru y'inkwi. Aburahamu arambura ukuboko yenda wa mushyo ngo asogote umuhungu we. Marayika w'Uwiteka amuhamagara ari mu ijuru ati, Aburahamu, Aburahamu. Aritaba ati, karame. Aramubwira ati, ntukoze ukuboko kuri uwo muhungu, ntugire icyo umutwara, kuko ubumenye yuko wubaha Imana, kuko utanyimye umwana wawe w'ikinege. Aburahamu yubura amaso arareba, abona inyuma ye imfizi y'intama, amahembe yayo yafashwe mu gihuru. Aburahamu aragenda yenda ya ntama, ayitambaho igitambo cyoswa mu cyimbo cy'umuhungu we. Aburahamu yita aho hantu Yehova Yire, nk'uko bavuga na bugingo n'ubu bati, ku musozi w'Uwiteka kizabonwa. Maze marayika w'Uwiteka arongera ahamagara Aburahamu ari mu ijuru, aramubwira ati, ndirahiriye, niko Uwiteka avuga, ubwo ugenjeje utyo, ntunyime umwana wawe w'ikinege, yuko no kuguha umugisha nzaguha umugisha, no kugwiza nzagwiza urubyaro rwawe ruhwane n'inyenyeri zo mu ijuru, kandi ruhwane n'umusenyi wo mu kibaya cyo ku nyanja, kandi tuzahindura amarembo y'ababisha barwo, kandi mu rubyaro rwawe nimo amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha, kuko wanyumviye. Aburahamu asubira aho abagaragu be bari, arahaguruka bajyana i Berisheba, agezeyo arahatura. Hanyuma y'ibyo babwira Aburahamu bati, na Miruka yabyaranye na mwene so Nahori abana, imfura ye ni Usi, hakurikiraho Buzi murumuna we, na Kemuweli se wa Aramu, na Kesedi, na Hazo, na Perudashi, na Idirafu, na Betuweli.
Betuweli yabyaye Rebeka. Abo uko ari umunani, Milika yababyaranye na Nahori mwene se wa Aburahamu. Inshoreke ye yitwa Reuma, nayo yabyaye Teba na Gahamu na Tahashi na Maka.